Mva wa mukobwa wanjye, ngiye kugutuma kwa Muyomba, uzagende ku wa gatatu, uze ku wa gatandatu, hazaba ari ku isabato, tunitegure n'isabato. Yego. Uramenye nugerayo ntuzatinde, kandi uzaze vuba vuba. Uyu munsi nguhaye n'ubu nta wundi ntarengwa. Ndabyumva, mama. Uzihagarareho, ntuzagende ngo urangare. Rwose mama, kwihagarara aho ambwiye ni ukuhera. Nubwo nanze kubimubaza, ariko ntabwo mbisobanukiwe. Ndabigenza ntera ko nta kibazo, ibintu by'umwanya mbiyeranje. Bimeze bite? Bimeze neza. Siko ndeba ushabye ukuntu bimeze bite? Njabye se gute? Nuse ko ndeba reba n'aka kantu siko wagira ngo ukibye mukecuru wawe. Have have. Ni amakuru se? Amakuru ni meza. Sha njyewe nca uri mwiza kabisa, nuko ndeba wagira ngo uturutse ibyaro. Ibyaro se ubiboneye? Mba ndi kubireba. Ubiboneye he? Gusa ukuntu ariko mba ndeba nyine, ndareba ukuntu bahagaze nyine n'iki, ngahita mbona wagira ngo uturutse ibyaro. Nuse umuntu uturutse ibyaro ahagarara gute? Urugero reba kano kantu wambaye, kahita kerekana ko wagira ngo ukibye mukecuru wawe neza neza, ahubwo wasanga agukurikira kuri inyuma, kandi ndebe neza ko atari kugukurikira ntubwire. Ubwo mbonye uturutse ibyaro, ariko ndabona nawe utari wenda urakiye. Eh, wenda. No, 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 no. Mama yarambwiye ngo njye nihagararaho we. None uri kwihagararaho wowe, nicyo yakubwiye? Nihagazeho ubu ngubu nta hantu wabona unyura. Nawe uri kwihagarara, ntabwo ari ukubihagarara we nta. Nihagararaho se gute? Yewe, nawe nabikwiye ko uturutse ibyaro erega. Mama yambwiye ngo njye nihagararaho. Oya, ntabwo None ubu ngubu do nta hantu wabona uhera, ko nta soni ugira wowe. Ahubwo mva imbere nigendere n'abantu. Mumeze mute? Ndagarutse kwa Muyomba, nabonye bameze neza, ariko ka kana gatoya kabo kararwaye. Ahubwo mana, nari nibagiwe kukubwira inkuru. Nahuye n'agahungu mu nzira ndimo kugenda, mvuye mu modoka, kumva agatangira kumbwira ibintu ntazi, maze mpita nkurikiza bya bindi wambwiye, nihagararaho koko. Rwose nuko warakoze mwana. Narabikoze. Imana igumye, bizakomeze gutyo. Nzihagararaho. Mva rero mwana wanjye, n'ikindi gihe niwongera guha n'akandi gahungu katarinda kuvuga ko mwahuye, ntikazakujye hejuru, katazagutera inda tugaseba. Ma, ntawe uzanjya hejuru. Imana izakurinde. Mama arongeye arambwira irindi jambo: ntazagire umuhungu njya hejuru. Hejuru ku mutwe se hehe? Ako nabyo ndabikora nk'ibyo nakoze ubwa mbere sha, ntawe uzanjya hejuru. Amakuru noneho umajije gusobanuka. Gusobanuka se? Pe, urasobanutse none. Ntabwo umuntu agenda yimenya gake gake. Nibyo, ubundi ibyo ni ibintu bigomba kubaho mu buzima, ariko nizere ko utakihagaze. Kwihagararaho se? Nyine umuntu arabyumva, ariko ntabwo ariko byose yabikurikiza. Yego, ntabwo ukihagazeho nyine, ubwo none sawa. Amakuru Sawa. Noneho umajije gusobanuka. Gusobanuka se? Pe, urasobanutse none. Ntabwo umuntu agenda yimenya gake gake. Nibyo, ubundi ibyo ni ibintu bigomba kubaho mu buzima, ariko nizere ko utakihagaze. Kwihagararaho se? Nyine umuntu arabyumva, ariko ntabwo ariko byose yabikurikiza. Yego, ntabwo ukihagazeho nyine, ubwo none sawa. Noneho usigaye noneho ndabona usigaye ufite ibidasanye, wari uri gutambuka nkabona nkabona abagabo mukobwa noneho atangara nyine yambaye nk'ikintu, hari ikintu cyose kinzamo, numva nyine numva nawe urabyumva. Iya, ntabwo ubyumva se? Noneho ukigera nta mu mujyi buriya byahise bitangira kuza. Nizere ko umukecuru barambwira ngo yihagaze, ariko burya baransekeje ibintu byo kwihagaraho, ntibakubona nkabona bihagazeho, ariko iyo ntabwo byari byiza pe byo kwihagarara, ariko nyine none se nyine urabona urebye wasanga noneho ubu ngubu Se kutavuga icyo ushaka? Nyine ubu ngubu urebye wareka n'iki nkatwijyanira hariya hirya gatoya. Gukora iki? Kwiyeranja nyine ukuntu reba ukagenda nyine, hari nyine urareba hari uburyo umuntu nyine asa nk'ufungura farumasi, urumva noneho tugahita n'iki. Hey, ariko nkubwire chérie, reka nkubwire, urumva ukuntu biragenda yongeye kujya hejuru. Ngo iki? Ngiye kuzana bya bintu Umva, byawe. ariko nkubwire, akantu ko kunjya hejuru niko kabi. Oya. Ibintu mama yambujije. Ntawe, ntabwo yabikubujije buriya. Oya, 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 oya. Ubundi ngiye buriya niba hari abantu batekereza cyane ndimo mbaza ngo ntekereje ngo iki? Mbwira. Reka nkubwire akantu ntekereje: bakubujije ko hari umuntu uzakujya hejuru? Barabimbujije. Njyewe tugiye kugenda njye hejuru. Ako kantu si keza. Njyewe bari ngiye. Sibyo byiza. Aho ahubwo tugende. Ifa mwana wanjye bimeze bite ko nawe biguhagamburwa biriwe? Shama ndumva mu nda harimo arandya, mfite iseseme, umutwe, mfite n'umuriro, sinzi ikibazo mfite rwose. Yaba ari inzoka, ubwo nta muhungu wakubwiye hejuru? Oya ma, nta muhungu wangiye hejuru. Byagenze gute ko ubwo numva umeze nk'usamye? Ma rwose urabizi yuko impanuro zawe nzigenderaho, nta gahungu na kamwe kigeze kanjya hejuru. Byagenze gute? Nyine yarabimbwiye, yarambwiye ngo njye hejuru ndabyanga, arangije arambwira ngo mujye hejuru mba ndemeye. Ubwo wemeraga ngo nta soni ufite? Munsi ntiwambujije abanjya hejuru. Kuko nta soni, nose bwabuza ko watwara inda. Munsi hari ibyo wambwiye ko bangiye hejuru. Ariko nyine uranshiresha cyangwa.